Bakunzi ba Bwiza TV, tugiye gukomeza umugani wa Nyangufi na bakuru be, igice cya kane, icya gatanu n'icya gatandatu. Bakigera kuri iyo nzu barasuhuza, ariko bafite ubwoba bwinshi. Umugore arabikiriza arasohoka, yigira ku muryango agira ngo arebe abo bantu baje icyo gihe. Asanga ni abana beza, ababaza aho baturuka n'ikibagenza. Nyangufi amutekerereza ibyago bagiriye mu ishyamba, arangiza avuga ati: "None twabasabaga icumbi, ejo tugataha." Umugore arebye utwo twana uko ari twiza, akubitiyeho no kwibuka ko umugabo we atunzwe n'inyama z'abana nk'abo, abasubiza afite agahinda ati: "Ese bana banjye, nanone mwazanywe n'iki hano? Ubu se ndabaraza hehe, ko uru rugo ari urw'igisimba, kikaba gitunzwe no kurya abana nkamwe?" Nyangufi aramusubiza ati: "Nanone ni hahandi, mutaducumbikira impyisi ziraturya. Ikiruta ni uko twaribwa n'umugabo wawe aho kuribwa n'inyamaswa zo mu ishyamba. Cyangwa se umudusabire imbabazi, ahari yazitugirira ntaturye." Nuko muka Nyamuryabana agira impuhwe, yemera gucumbikira abo bana, yibwira ati: "Ubwo dufite inzu nini, ndabahisha kugeza mu gitondo, cya cyago ntikiri bubimenye." Ubwo umugabo yari ataratahuka, umugore ajyana abana mu nzu, abereka aho iziko riri barota, imbeho yari yabagagaje. Iryo ziko ryari ritazeho intama yose yari ibikiwe Nyamuryabana aho ari butahire. Abana bagitangira kota, bumva ikintu gikubise urugi, kigira nka gatatu. Ni Nyamuryabana wari utahutse. Ako kanya wa mugore ahisha ba bana munsi y'igitanda, maze yihuta ajya gukingurira umugabo we. Nyamuryabana akigera mu nzu, abaza niba ibiryo byahiye, kandi niba inzoga yari itaze bayitaruye. Ubwo ahita ajya ku meza. Umugore amuzanira ya ntama, ariko Nyamuryabana bimwanga mu nda, akomeza kurehareha hirya no hino. Bigeze aho abaza umugore we ati: "Ariko wa mugore we, ko hano hanuka urubisibisi?" Umugore aramusubiza ati: "Ahari ni akanyana maze gukuraho uruhu." Hashize akanya gato, Nyamuryabana yongera kubwira umugore we ati: "Hano hagomba kuba hari inyama mbisi." Ubwo ariko ijisho yendaga kurimutoboza, yungamo ati: "Kandi ahangaha ndumva hanuka urunturuntu." Ayo magambo ayavuga ahaguruka agenda, aboneje kuri cya gitanda abana bihishe munsi. Akigera kuri icyo gitanda, asanga abana bihishe munsi yacyo, maze ariyamirira cyane ati: "Nkwice kandi nkurye mutarara inyama y'umwana w'umuntu." Abwira umugore we ati: "Ntureba ko washakaga kunshuka, wa mugore we w'ikivume? Yewe, sinzi niba nawe ntazakurya. Amahirwe ugira gusa ni uko ushaje, kandi nkaba naramenyereye gutungwa n'inyama z'abana, bo baba bafite umubiri w'itoto. Ubwo ubu rero ngize amahirwe cyane, kuko hari abashyitsi bagombaga kuzangenderera muri iyi minsi, none nkaba mbonye inyama nziza zo kubazimanira ntavunitse." Umugore abuze uko agira ati: "N'ubundi nari mbakubikiye, umwe uzamurye ejo, abandi tuzabazimanire abashyitsi." Nuko Nyamuryabana agenda ashikuza umwe umwe munsi y'igitanda, maze arabitegereza. Abana bagira ubwoba bwinshi, maze bapfukamira icyarimwe imbere ye kugira ngo bamusabe imbabazi, ariko biba iby'ubusa, kuko yari inyamaswa irusha izindi zose ubugome. Aho kugira impuhwe ngo abababarire, yakomezaga kubacengezamo ibyiso bye byamurikaga nk'ibishirira, yenda gusuma ngo abamire bunguri. Bigeze aho abwira umugore we ati: "Mba ndiyemo umwe nonaha, ni uko naba niyangirije. Iriya mihore nduzi bafite igomba kuzavamo umufa utagira uko usa, ntawe uzawuvirira ye." Nyamuryabana yikanya ajya hirya, abaka igikota cye. Aragityaza, arangije afata n'igihoro cye aragikubira. Ubwo ba bana barareba, ariko babuze aho barigitira. Afata cya gikota, igihe agiye kukidudubiza, umwe muri bo, umugore, agifatira inyuma amucyaha. Aramubwira ati: "Ubwo urashaka gukora iki muri iki gicuku? Ntiwakwihangana ngo turyame, ko ejo uzaba ufite igihe gihagije? Have bareke, uzabice ejo umaze kuruhuka." Umugabo aramutwama ati: "Ceceka aho wa mugore we! Ntuzi ko nindara mbishe ejo ari bwo inyama zizaryoha kandi zikoroha?" Umugore nawe ati: "Ariko iyi sinda nindugano, ubona ko izi nyama zose ziri aha ejo uzaba wazimaze? Dore hari inyama yose, intama ebyiri n'uruhande rw'ingurube. Ibyo byose ejo bizaba byashize." Umugabo ati: "Nibyo koko, noneho bazane ubagaburire bijute, batavaho bananuka nkazabura inyama nziza. Maze nurangiza kubagaburira ubaryamishe neza." Umugore yumva ibinezaneza bimuje ku mutima, ahera ko azanira ba bana ibiryo, ariko ntibashoboye kubirya kuko bari bakutse umutima. Naho Nyamuryabana yisubirira ku kibindi cye, ibyishimo byamusabye, kuko yari amaze kubona ikizamunezeza n'abashyitsi be. Ikirura kiranywa karahava, intere y'umusinzi yigira aho, umugore ahirikira ku buriri. Nyamuryabana yari afite abana barindwi b'abakobwa bakiri bato, ariko bakaba beza cyane. Bari imishishe rwose, kandi nta mugayo, kuko nabo batungwaga n'inyama mbisi nka se. Ariko bari bafite amaso mato y'ikijuju kandi yibumbabumbye, izuru rirerire n'amenyo y'inyinya asongoye cyane. Bari bataramenya iby'ubugome, ariko wabonaga bari mu nzira zabyo, kuko bari bamaze kumenya kuruma abana bato bakanyunyuzamo amaraso. Igihe Nyangufi na bakuru be bazaga gusaba icumbi, abo bakobwa ba Nyamuryabana bari baryamishijwe kare, kandi bose bari ku gitanda kimwe. Buri mwana yari atamirije ikamba rya zahabu mu mutwe. Muri icyo cyumba hari ikindi gitanda kingana n'icyo abo bakobwa bari baryamyemo, maze wa mugore aba ari cyo aryamishaho ba bahungu, arangije nawe ajya kuryama. Nyangufi ariko akinjira muri icyo cyumba yari yarabutswe ayo makamba ya zahabu abo bakobwa ba Nyamuryabana bari batamirijwe aho bari baryamye aho ku gitanda. Yamaze kubona nyina w'abo bakobwa amaze gusohoka, atangira kwibuka amagambo ya cya kirura cyahoze kivuga kitararyama, no gutekereza uko yashobora kwirwanaho akarokora na bakuru be. Araturama bishyira kera. Bigeze aho aza gutekereza ati: "Noneho cya cyago cyaza kwicuza icyatumye kitatwica nimugoroba, maze bigatuma kiza kutwica mu gicuku. Yewe, have mpfe kugerageza nkore iyo bwabaga." Nyangufi ahengera mu gicuku kinishe, bose bamaze gusinzira, abyuka buhoro, afata utugofero twa bakuru be n'ake, agenda yomboka no ku gitanda cya ba bakobwa ba Nyamuryabana, abakuramo ya makamba ya zahabu, maze ayasimbuza twa tugofero. Arahindukira, ya makamba ayatamiriza bakuru be, nawe yitamiriza irindi. Ibyo yabikoraga agira ngo Nyamuryabana naramuka aje gukora ishyano muri iryo joro, aze kwitiranya abakobwa be na ba bahungu. Nyangufi arangije araryama, asigara atekereza uko bizagenda ejo. Uko yabikenze reka bizabe byo koko. Byamaze kugera mu gicuku gishyira inkoko, Nyamuryabana arakanguka, atangira kwicuza icyatumye araranya umurimo yashoboraga gukora uwo munsi. Niko guhubuka ku buriri, afata cya gikota cye, ati: "Have njye gusura twa two ntazi kwica umwe umwe, kandi byantinze. Ikiruta ni uko nabicira icyarimwe, ngahera ku wa mbere nkageza ku wa nyuma, nkatisha iyi nkota yanjye mutantetereza." Nuko aboneza mu cyumba cy'aba bakobwa be, ariko akagenda akabakaba hose kuko hatabonaga, maze ahumira kuri ba bahungu uko bagasinziriye, uretse Nyangufi kubera ubwoba yari afite kuko yatekerezaga ko ikirura gishobora kubica. Nyamuryabana akorakoye ku mitwe yabo, asanga hari ya makamba ya zahabu, niko kuvuga ati: "Nari ndikoze, yewe ejo naranyoye koko." Arakomeza ageze kuri ba bakobwa be, arakorakora ku mitwe yabo, asanga bambaye utugofero twa ba bahungu, niko kwirya icyara ati: "Bwa busa ngubu hano, kandi nta wundi mwanya wo kubuhwanya utari uyu." Burya kuraranya umurimo washoboraga gukora uwo munsi ni ubupfu, kandi ngo utinda mu nturo ukahamburirwa. Cya nyakwihekura gikora uko umutima wacyo kibwirije, ishyano kirarikora, cyadukira abakobwa bacyo kirabica, kibaciramo kabiri icyarimwe, cyihekura gutyo ngo ni bene muntu cyishe. Kubera uwo murimo kimaze gukora, gisubira ku buriri cyishimye cyane, kiraryama kirasinzira. Nyangufi yumvise ko cya kinyagwa gitangiye kugona, akangura bakuru be, arababwira ati: "Nimubyuke vuba duhunge mwokanyagwa mwe. Cyono nimwambare vuba maze munkurikire." Ubwo ariko bari bataramenya icyabaye kuri Nyangufi, yabibatekerereje bageze mu nzira bahunga. Basohoka buhoro buhoro, bageze ku rugo bararusimbuka, bagenda biruka ijoro ryose batazi iyo bajya. Aho Nyamuryabana akangukiye, abwira umugore ati: "Byuka ujye kwambika bwabwo ntazi bw'ejo nimugoroba." Umugore atangazwa n'izo mbabazi z'umugabo we aho yabereye, akeka ko amubwira kujya guha ba bana icyo bambara koko, naho aramubwira kujya kubabaga no gutunganya inyama kugira ngo abone uko aziteka. Ubwo ahera ko abyuka, ageze aho abakobwa be bari baryamye, akubitwa n'inkuba asanze intumbi zabo zigaramye mu mivu y'amaraso, niko kuvugana agahinda kenshi n'umubabaro ati: "Cyampekuye cyokagwa ku gasi, nari nzi ko inda yacyo izarikora." Ako kanya ata umutwe, asa n'ufashwe n'ibisazi, yikubita hasi, ubwo araraba amera nk'uwaciye rwose. Nyamuryabana aho yasigaye aza gutekereza ati: "Reka nanjye mbyuke njye gufasha umugore, bitaza kumurushya bigafata igihe kirekire." Aho umugabo yari ashyize mu gaciro, kuko bene iyo mirimo n'ubundi itagenewe umugore. Nuko aboneza muri cya cyumba ngo akubite amaso za ntumbi z'abakobwa be n'umugore we urambaraye mu kiziba cy'amaraso, nawe arumirwa, ipfunwe riramwica, abura icyo avuga. Nuko yifata ku munwa ariyumvira. Bigeze aho aravuga ati: "Naraye ndikoze, ubonye bya bikenya bitumye nikora mu nda barabeshya, kereka nohereye, kandi si kera, ni muri aka kanya." Ahera ko asukira umugore w'amazi, akomeza gutaratamba ashaka uburyo yamuhembura. Abonye amaze kuzanzamuka, aramubwira ati: "Ndangira vuba aho za nkweto zanjye karira amaguru ziherereye, njye gufata ba bagome batumye nihekura." Zari inkweto z'ubugeni. Nyamuryabana yateraga intambwe imwe gusa azambaye, akaba agenze nka kilometero 30, icyo akurikiye akagifata bidateye kabiri. Nuko akurikira ba bana yiruka cyane, arenga imisozi asingira indi, ataramenya akarere baherereyemo. Bigeze aho aza kubona inzira banyuzemo, ubwo ariko bakaba basigaje akanya gato ngo bagere iwabo. Ba bana bakebuka inyuma, babona cya gisimba kiriruka kibakurikiye. Cyirukaga gitera ibitambwe birebire, kigasimbuka imisozi n'imisozi. Mu kanya gato babona kimaze kubotsa igitutu. Sinzi uko Nyangufi yarabutswe isenga, maze yicokamo na bakuru be. Nyamuryabana aza kugera kuri ya senga amaze kunanirwa cyane kubera urugendo n'inzara nyinshi, kuko yari yavuye imuhira atariye. Nuko. Ayicara hejuru, ariko atazi ko ba bana barimo. Kubera umunaniro yari afite, asinzirira aho, ndetse aragona cyane. Ba bana bumvishe umugono bagira ubwoba bwinshi, ndetse bibabera nk'igihe Nyamuryabana yari abari hejuru, afashe rwa rukota rwe mu ntoki, agiye kubasogota. Nyangufi ariko ntiyagira ubwoba, ahubwo asohoka buhoro muri rwa rutare, agira ngo arebe icyo kintu. Asanga ni cya kirura cyahasinziriye. Nuko asubira inyuma ubwo, maze abwira abakuru bati: "Cya kinyagwa nicyo cyasinziriye hano hejuru. None nimuhunge vuba mujye imuhira, dore ni hafi murigezayo. Njyewe munyihorere, ndaza nyuma. Muntahirize ababyeyi, mubabwire ko nsigaye inyuma kandi ko nje aka kanya." Bakuru be bemera iyo nama, basohoka muri ya senga buhoro, biruka bajya imuhira. Bamaze kugenda, Nyangufi aromboka, yegera Nyamuryabana, asingira cya gikota, arakimududubiza, intumbi ayigarikaho. Nuko afata bya bikweto bya Nyamuryabana, nubwo byari binini rwose bimuruta. Yamaze kubishyiramo uturenge twe, asanga ari inkweto zimukwiriye rwose, umuntu akaba yagira ngo ni we zakorewe. Uwambaraga izo nkweto wese yasangaga zihuje n'ibirenge bye, kandi yatambuka rimwe gusa akaba agenze nka kilometero 30. Nuko umwana w'umuhungu, aho gukomeza ajya iwabo, arakimirana, aboneza iyo kwa Nyamuryabana. Agezeyo, asanga muka Nyamuryabana iruhande rw'intumbi z'abakobwa be, amarira yamushizemo. Niko kumubwira ati: "Ntabwo umugabo wawe musize mu mazi abira, nsize abajura bamaze kumufata, kandi barahiye ngo natabaha imari yose afite baramwica nta kabuza. Namuhingutseho bamaze kumufata, inkota bagiye kuyimutikura, nibwo andabutswe." Maze abasaba imbabazi akanya gato, ababwira ko agiye kuntuma ibyo bashaka byose. Nuko ndamwegera, maze arambwira ati: "Genda umbwirire ab'iwanjye bakumpere zahabu yose nacuruzaga n'amafaranga yose babitse, kugira ngo mbashe kwigura, kandi ntibakuremo na rimwe, kuko nanone banyica ntabahaye umubare banciye." Aranyihanganiriza cyane ati: "Nawe uri umugabo, ukora uko ushoboye." Kandi ntiriwe mvuga menshi, urareba nawe aho unsize ahangaha. Niko kumpa izi nkweto ze ngo mbashe kukugeraho vuba, kandi utaza kunyita umubeshyi. Ubwo nanjye mpera ko nshyira nzira, dore amaguru nayo. Umugore we akuka umutima, maze atangira kwivugisha afite agahinda kenshi ati: "Iri ni ishyano mbonye! Ngiye kubura intama n'ibyuma. Nabuze abana banjye, none n'umugabo wanjye ndamubuze." Nyangufi yari yihinduranyije rwose, kandi n'iyo atabigira uwo mugore ntiyari kumumenya, kuko igihe yabacumbikiraga hari nijoro cyane, ntiyashoboraga kumwitegereza neza. Nuko muka Nyamuryabana arundumura zahabu n'ibifaranga bitagira ingano, aha Nyangufi. Nyamuryabana yari akize koko. Maze umwana w'umuhungu abirunda mu isanduku, maze arikorera, aboneza ajya iwabo. Umugore asigara yibwira ati: "Nibigende, aho kubura umugabo wanjye nk'uko nabuze abana banjye amanzaganya." Nyangufi ahingutse iwabo, bamwakirana ibyishimo byinshi. Nuko abashyikiriza umunyago yaratanze. Maze hashira icyumweru kizima, ababyeyi na bakuru be bari mu minsi mikuru y'umunezero bari bafite. Nuko Nyangufi akiza umuryango watyo. Naha ibi bice byombi birangiriye. Kora subscribe ujye ubona ibice byose, ndetse n'indi migani myiza uyibonere ku.